Ni amakuru kuri uyu wa 31 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka turimo w'ibihumbi 2023. Ngira ngo nk'uko uriho urareba kuri iyo screen yawe, nk'abantu umwe n'impanuka iteye ubwoba, n'impanuka ibabaje cyane ibaye biteye agahinda. Uburyo iyi mpanuka ibaye, ngira ngo ni imodoka yavaga umujyi wa Kigali yerekeza mu gihugu cy'u Burundi, aho igeze ngo gaturenze Mutansinda bwa Kigoma, niho imodoka yerekezaga mu Burundi. Ngira ngo abantu bazi aha hantu mu by'ukuri ukuntu navuga ko ari habi cyane, haje kuza kuba habera iyi mpanuka navuga ko ibabaje cyane. Ni impanuka cyangwa se ni imodoka yari irimo abantu bagera ku 8, hari harimo n'abana bagera kuri 2. Ngira ngo iyo modoka muriho muragireba uburyo yiyubitse, mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba. Nje kukubwira, ese mu by'ukuri muri abo bantu bagera ku 8 bari muri iyi modoka, ese byagenze gute? Ese haba harabitabye Imana? Ese byagenze gute? Gusa ni ukuri byagora kwiyumvisha ko iyi mpanuka nta muntu yaje kuza kuba yahitana. Biteye agahinda cyane. Iyi mpanuka yarirenze, iyi modoka yarirenze gato mu Butansinda bwa Kigoma, aho imodoka yerekezaga mu Burundi ivuye mu mujyi wa Kigali yaje kuza kuba yakora impanuka iriyubika. Ariko ikintu cyaje kuza kuba cyaba, nk'abantu umwe, abantu benshi babonye iby'iyi mpanuka bari gupfa kama bagaha Imana icyubahiro, uburyo yaje kuza kuba yakingira akaboko abo bantu bagera kuri 6 ndetse n'abana 2 bari muri iyi modoka, dore ko nta kintu na gito ababigeze baba aba bana ndetse n'abantu bakuru bagera kuri 6. Nk'abantu umwe, ni ibintu abantu benshi babonye iby'iyi mpanuka bari kugenda baha Imana icyubahiro. Wari utwaye iyi modoka ikimara kwiyubika gutya, ngira ngo hari n'ifoto uraza kuza kubona, amafoto yaje kuza kuba yafatwa abantu batarabakuramo, mu by'ukuri byasabye kubakuramo mu by'ukuri kubahereza ubutabazi bw'ibanze kugira ngo baze kuza kuba bavamo. Ngira ngo uyu mushoferi wari utwaye iyi modoka ubwo yari kimara gukora impanuka yavuze ko nawe ngo atazi uko byagenze, kuko ngo ubwo bagendaga muri uyu muhanda berekeza mu gihugu cy'u Burundi, ngo yumvise bakubise igiti, hanyuma ntiyaza kumenya ibyabaye, nyuma aza kwisanga imodoka yubitse amapine ari uko nguko byagenze, kuko ngo ubwo bakubitaga iki giti bose bahise bata ubwenge, hanyuma baza kwisanga umurima w'urutoki. Mw'abantu umwe, sinzi ukuntu nabivuga, gusa Imana irakomeye cyane, Imana irakomeye cyane. Ngira ngo iyi modoka yakoze impanuka, ngira ngo mw'abantu umwe, umuntu ngo wa mbere waje kuza kwa wagera ahantu iyi mpanuka yabereye ni mudugudu muri aka gace iyi mpanuka yaje kuza kuba yabera, mu by'ukuri aho abantu benshi bari kugenda bavuga bati ni ukuri Imana yakinze akaboko, Imana ni ukuri yarengeye aba bantu, Imana irakarama. Dore ko aba bantu bahise bajyanwa n'ubundi ku bitaro kugira ngo barebe ko nta kibazo bigeze bagira, cyangwa se niba nta wigeze akomereka. Gusa ni ibintu by'ukuri biri gukomeza kugarukwaho cyane, aho abantu benshi mu by'ukuri iyi mpanuka babifashe nk'igitangaza cy'Imana, uburyo Imana yaje kuza kuba yarinda abari muri iyi mpanuka. Ngira ngo n'igiti yagonze, ngira ngo nubyitegereza neza uri buze kuza kuba wakibona, ni icyo ngicyo ubona ko gisa n'icyaguye. Mw'abantu umwe, Imana ni nyamaboko, Imana iradukunda. Mw'abantu umwe, ni inkuru ubona ko ku mbuga nkoranyambaga iri gukomeza kugarukwaho cyane, ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ngira ngo umwe mu babonye iby'iyi mpanuka yavuze ko iyi modoka ngo yirukankaga cyane, ku buryo ari byo yakiyetse ko bishobora kuba byateye iyi mpanuka, kuko ngo yabonye iyi modoka nyine iza yirukanka. Hanyuma uyu muntu warimo arareba iyi mpanuka abona iyi modoka itaye umuhanda isekura igiti, hanyuma niko kwikaraga ngo inshuro zigera muri 3, hanyuma
Iyi modoka iza kuza gutuza abantu baza kuba bavamo gutyo n'abantu umwe ni igitangaza cy'Imana ku buryo abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bari kugenda bahanahana aya amashusho cyangwa se amafoto ari kugenda acicika n'abantu benshi mu by'ukuri bari kugenda bavuga bati se buriya bari muri iyi modoka ko turiho turabonamo abantu ngira ngo nubyitegereza neza uri buze kuza kuba wabibona uburyo abantu mu by'ukuri batangaye cyane bifashe kwitama ngira ngo uraza kuza kuba wabibona ngira ngo hari ibitekerezo biri kugenda bitangwa cyane aho umwe yagize ati ni byiza rwose no kuri duhaye Imana icyubahiro ko nta buzima bwahatakariye undi yagize ati iyi mpanuka yari iteye ubwoba cyane ati ni kigaragaza ko aba bantu bari muri iyi modoka no kuri bari bayobowe n'Imana kuko byakugora kwiyumvisha uburyo iyi modoka yaje kuza kuba yagwa gutya nta muntu wigeze utakarizamo ubuzima cyangwa se ngo akomereke bikabije undati ubwo batapfuye ni byiza cyane none se ati ariko ni n'ikigaragaza ko ubuyobozi buhora buturebera ati baze mudugudu ko ari we wahageze bwa mbere ati rwose abayobozi bacu ku isonga inzego zibanze undati Imana ni ukuri ishimwe cyane ko yarokoye abari muri iyi modoka kuko byashoboka ko wenda uyu mushoferi yanafashwe n'ibitotsi dore ko ari impanuka yabaye hafi saa 12 zo kuri wa 31 zo ku kwezi kwa gatanu undi yagize ati Imana ishimwe yo yaje kuza kuba yabarinda undi ati burya nahanyuze nuko nguko byaje kuza kuba byagenda ati nanyuze ntwaye imodoka ngira ngo abantu benshi bitabiye Imana muri iyi mpanuka ariko turashima Imana ko nukuri ihora iturengerera twe abashoferi ati ntitugire icyo tuba ikaturindira muri iyi mihanda yakozwe n'abantu ndati shoferi rero nge ndumva ashobora kuba yari yafashwe n'ibitotsi undi ati mureke mbabwire uko byagenze nari ahantu iyi mpanuka yabereye nari ndi muri metero nk'icumi atabubwo iyi modoka yari kumitana kuko nari mu kayira k'abanyamaguru muri metero 15 iyi modoka yanyuze nari kuhanyura n'abantu umwe urumva ko ari ibintu bigoye cyane ati iyi modoka nabonye iza yirukanka ati bona shoferi arwanye nayo niko kurenga umuhanda iri birandura gusa abantu bariho bataka cyane bari muri iyi modoka ati tugiye kureba tubona iyi modoka iri biranduye inshuro eshatu ati rero tureba uko abari muri iyi modoka bameze ati dusanga nta wigeze akomereka bikomeye cyane usibiye kwikanga ati ni ukuri twashimye Imana gusa nanjye ni ukuri Imana ishimwe kuba yandokoye iyi mpanuka kuko haburaga gakeya kugira ngo iyi mpanuka nyitakarizemo ubuzima ati ni ukuri Imana ihabwe icyubahiro ati kandi n'abari muri iyi modoka twabonaga nta kibazo bafite usibye kwikanga no kugira ubwoba ati rero ayo makuru ni mbahaye ati arizewe cyane ati kuko nari ahantu iyi mpanuka yabereye undi yagize ati nukuri uyu muyobozi turamushimiye ati gutabara n'ingoga ati nibyo byiza abahuye n'iyo sanganya umukama w'ikigongwe ababe bugufi undatsi Imana ishimwe cyane yo yarokoye abari muri iyi modoka undati baze nukuri harimo n'abana babiri ati ariko utwana twari twagize ubwoba cyane ati mwabantu mwe n'ibitekerezo byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru uburyo impanuka yaje kuza kuba yaba ibintu mu by'ukuri biteye ubwoba ariko kandi tugashimira Imana yo yarengeye aba bantu ntibagire icyo baba n'abantu mwe Imana ni igitangaza Imana ikora imirimo ndetse ishobora byose n'ukuri nanjye nshimiye Imana aba bantu ku Imana yabarinze n'ukuri no gutanga ituro ry'ishimwe bagashimira Imana ndetse bakanayiyegurira kuko byashobokaga ko muri iyi mpanuka batakarizamo ubuzima ariko Imana yabarinze
nukuri Imana ihabwe icyubahiro. Ndabakunda cyane, nitwa Shaduyi ni Shaduto 50 TV. Baze mubwire ngo niba utarakanda subscribe, kandi subscribe, like, share ndetse na comment, hanyuma tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane, Uwiteka akomeze barinde.